umwana akoreye reba nk'umuntu gusa barimo barageze baba bagiye ubundi baba bageze rata mugaru muzongere mugaru kano nzabirika beti ngwino ese bagenzi cyane ukuru basanga sha muzemba bwira basi muzemba seze biki se bindi mugende Hello guys, mumeze mute? Fe tumeze neza. Nabo bameze neza. Nabo bameze neza. Tutari ko bimeze neza gakeya. Ngameze gake kure. Kumuteme gukora subscribe kumushaka. Sharatanye ndabashimira aho mugesheje mukora pe n'Imana. Naye ndabashima ariko ari ukuntu mugomba kubigenza. Oya mukore subscribe nyinshi. Uburyo tuzabashimira none tukugura n'akantu kagafati tugatumira abantu. Simwese tugafite ndabikaba bigeze mu 10 basi tukareka ko bimeze. Oya 10 bizarega. Kuki bifuza 10? Bigeze mu 10. Bigeze mu 10 n'ibindi bisaza. Aho mwaje mugesheje murakoze kandi mukomeze muze nabandi abashyitsi turabakunda. Mumeze mutese ahandi. Turashima Imana nk'umuryango wa James. Namwe turabashima. Na Oliver na Laye ameze neza. Noye mu Pucuri nawe ameze neza. Twese turashima Imana. Twitwande. Ni baby. Nasi ko ugiye gutuma nivamo. Yitwa baby. Abantu banyandikiye bambwira ngo rero nguyu mwana n'umuhungu. Guys, iranye ndiragaza kari umuhungu cyangwa umukobwa ntabwo murabimenya. Ngiye mutuzo nzabibona. Umunsi kwitsama muhita mwumva ibyo ari byo. Mutuzo umunsi umwe nzabibabwira. Guys, rero tugiye gukora tugiye gukora prank. Prank case. Tugiye gukorera abantu b'abashyitsi bacu. Guys, abantu badusura. Serious rero n'ubushize abantu baransuye bagatinya gukora ikintu cyose. Ngo ndabizi ngo hano hari kamera. Ikintu cyose akagikora reba hirya akarya reba hirya kamera reba hirya ngo hari kamera ngo ndabateze. Naga ari abantu bose nkorera prank. Naga ari bose rata mujya munyisuriye. Kujya gutuma umuntu wacu atazaza kugusura. Tuzakora prank. Dufite umufana wacu. Tuzakora prank. Ni karibu pe. Kuramwibuka. Yako tuzakora prank. Uzatuma agira ubwoba bwo kuza akaza yikandagira ata nta prank tuzagukorera. Tuzakora prank. Ariko abantu bagiye kuza ngo tujye kubakorera prank. Kwera iki? Naba YouTube n'ubundi nabo bisanzwe basanzwe bakunda gukoresha kamera cyane. Abantu bakoresha kamera cyane nta nubwo baba bazitinya. Ariko abantu b'abafana bacu bazaba badusuye batabikunda ntabwo twayigukorera pe. Mu by'ukuri kereka iyo dusanzwe tubona bundi usanzwe ukoresha kamera cyane. Abantu rero bagiye kudusura naba turashaka gukora prank. Njye mvuganye nabo kugira ngo nyine tuganire harakantu tugiye gukorana nibanga nako muzakabona yenda nyuma ayiyo prank ariko kuko bagiye kuza bayigwamo icyo nsiyo bagiye kuza bagwa muri kamera tubabwira uko bimeze bagutimbura ntago ndimo oya ntago bakubita nta muntu ukubita umubyeyi tagateka tuanda karinda oya kandi niba ugiye kubikora wibase ngo ni ibiki guys turashaka kubatesha umutwe tukabasaza bakarira icyonzi cy'umubare mukurikira prank ntago ngiye nzongera kubabwira ngo prank imeze gutya na gutya kuko hari abantu twumva intro tukahita twumva prank yose irarangiye ugahita ukatindira aho ngaho kuri intro rero muze gukurikira kugira ngo muze kureba ibintu se tugiye kubakora n'ibiki gusa wumve ko ari ibintu biri buze kubababaza ariko nyuma nibamenya ko ari prank cyo baraza guseka guys rero mureke tuyikire sibyo sibyo tureke kwatinda niko bimeze reka nze tubanze turebe ko biri bugende ubundi haze guhira rimwe sawa muraza kutureba muraza gukwemera kurikira guys rero kamera twashyizeho hano tugiye kujya mu nzu dutegereze igihe bari buziba icyo cyo baraza bayigwamo twayisetize ku muryango neza daragafunguzo ndaza kubakingurira mutegereze mwihanganye muze kwibuka ntabwo gari nimuze kutegereza imitima murabisho turabana beza tugiye gukora ibintu by'ubugome ariko ntabwo turabana gamwe mwumva ko twafite twasikoza
ni karibu birangiye mwageze Iyo ariko twitwaye iwacu twitwaye ntabwo mwahora kuyoma cyangwa niyo bita muri gatoto cyane ni no muri gatoto ihumura na manzi Hanyuma murakuvugisha ntabwo ngumbi nakuvugisha. Akoreye ntabwo nagusobanuriye. Gusite nahere nkubwira abantu ko nabashaka none kuva ryari. Umuntu ajya bwagize he koko. Basi wajya umbwira nari turi mu nzu kare. Nabubwiye abantu baba YouTubers babona bazanye n'ibikamera aho byaye byose. Na wapi nabo tunakamera. Ubundi se mwe mugeze hano gutubona. Ntabwo nabikubwiye ko bari buze kumva. Nese nabubwiye ko nabashaka ngaha. Nese gute udashaka abashyitsi banjye njye hari umushyitsi wawe njya nawe. Oya ntabwo. Ujye ubanza umuntu ndakubuje ngo bari abantu simbashaka. None urabaza uzi ukoze ibiki. Shano kandi uri umwana mubi njye ntabwo mbashaka no mu rugo rwanjye. Nese kuki uzabashaka? Nabamenye. Ikibi bagukora. Oya. Nese oya basimbira hari ikintu kibi bagukora. Ntabwo mbashaka hano ariko bite byawe. umva twumvikane Bite byawe. Nese ndumvikana iki nawe. Nese ndumvikana iki nawe. uburyo ki ubwira n'umugore Nese kuki njye batanyumvishije. Ese uniwe ndavugana iki nawe. Wabara bano bantu bagasohoka ngaho. Ntabwo mbashaka hano. Ntabwo mbashaka hano bitari. Zabanje wabare. Seje musi urabona twa dufite ikibazo. Ako se. Nese bagutwaye ikibazo. Hari ikintu bagukoze. Hari ikintu bagukoze. Ibintu ni bibiri barasohoka nga cyabaraguma mu kigo. Cyamusohokana mu jyane. Baraguma hano. Basohokane mu jyane rero. Basi ni wanga ko baba no mu nzu bagume hano nta kibazo. Musohokane mu gende. Ole. Nuko ngo kuja musasanga. Sanga gutunzi ubundi gutese. Sikomba mbona uri umwana mwiza. Si imbere ya kamera se shaka kamera uraziyo. Nese mwafashe basi mugasohoka. Turanze. Uranga mu rugo rwanjye gusohoka. Nese Ratu byane. Nese murasohoka yaba mwabwa batadukeneye. Nese Oliver kandi inshuti yacu. Nese wahise abantu basi ntibakugirira nabi uzabusubiza ariko umuntu uri bwa mbere uratamuze tugende mu Ntabwo ari bwinjira hano. uratamuze no tugende Ariko ni kuki ubushaka kunsubiza gutya. Nta mpamvu yo kugira ngo winjire mu rugo rw'abantu usige bafitanye Nese ni wamba bariye basi twabiganiriye hari kirabiganiriye Bagende ntabwo mbashaka nabiko. katwigendere kugira ngo ugire ibibazo tweka hani reka mubwize Ibyo ni bikibazanye hano. wandekeye ibintu ariko hani wandekeye ibintu wandekeye ibintu Brese ibi ni ibikibazo. Nese ibi ni ibyawe Nene no kwikwimana ako hani mbabarira wagire ku mutima mu bibaye Byani ibyawe. Gusa tukamenya basizana ibisumbu. dufunguriye twigendere Ibisi tukamenya ibiki mutuzanye hano. ese twe turaroga Ibyo se ninde ushatse kubimenya. Ibyo ni ibyanyu. Shano Musohoke mugende. Reba ibintu byanjye umenya hasi baseka kubirya ukareka ako ole ubu James ni uko asanzwe cyangwa ni twebwe Ubu usanga uzi gute wowe? twe tufuzi Neza gute? ese twayikuza mu rugo rwawe Sa unzi neza gute se je bana nawe. ko umugore wawe ari waduhaye karibu nani mpamvu yo Nese nje ntabaka ari umwe mwana. ubundi se nkubaza ikibazo kimwe aba bantu bagukoze iki ku buryo ujya kubakora ibi Mujyane abantu ndabaza abantu nk'aba ngaba. abantu mwaba se twakoze ikigero reba kandi urabizi ukuntu nayo akunda amaronji none nawe Yabuze maronjera mu rugo nahari. nose niba hari ntabwo abantu batuzaniye iyanyu Nafashe mugende. cyane umwana mubi wambariye ukareka abantu mujyane nabo rero. Mujyane nabo. utekereze gute dufungurire Kubanekeshe se ni gakeye. kugira ngo tubasigamo tubasigane bifu dufungurire twigende nibaze bashyizeho kamera bakabona bakiriye gute Birabareba. Ikibazo byari ikibagende ibaze umunsi bazajya muri interview bakavuga ubunyamaswa Aricyo bintwaye. n'ukuntu mbwira nabo kibigaragaza no Aricyo bintwaye se jewe. Basohokeye bavanga bagenza nta. wari wadukinguye tukagenda ko nta kibazo ngura ntabwo Barinjira kwande. ubu nta nubwo twaba ducinjiye Barinjira kwande. ntari twicare hano ku ibaraza ntitwinjire mu nzu ariko kubera iki uri umuntu ese ko ufite umutima mubi wabaye nimba hari ibibazo mufitanye ariko bari bafite umutima mubi n'uwanjye ntabwo ari uwanjye. nitwishinga iby'abantu ntabwo twamenya ariko ntabwo yari kufite oya reka nkubwire ko nimwe yabituga yenda ikibazo wakinguye bakagenda ariko wowe ntabwo mbakingurira Ega baba baje saa sita rega nta n'impamvu kiba bataje tuje kurya se muje gukora iki ubibime ariko baze basohoke bagenda ariko ubundi se niyo barya ubwa mbere nawe n'umugabo uburanira kurya ubizi imbuto ziguza ngayo
oya n'ubwa mbere nabona mu rugo umugabo uburana ngo kugwa abashyitsi baje kurya mukingura aramugende ibyo bizi ku bagore we ibyo nyine birabarira kumukingura ngo mugende sana ufunze ko wakinguye hano ako ni wambabariye ko kukareka kusebya mu bantu ufite ikihe kibazo reba ukuntu usebeje imbere y'inshuti zawe ubu se njye nawe usebeje Uri undi humura, nabwiye ngo nta ntibazanga kibazo baraza baje gukora iki ako basi ubu murantekereza muje gukora iki bundi murantekereza muje gukora iki bundi mutubwire twari tuje gusura bari usibye kuba turi n'aba YouTuber utekereza yuko ngo twazanye ngo kamera niki hariyo wigeze ubona wigeze uyibona se none se kabiri uri rega amazina kuri kode ngana ikisundo nayahe majwi birakureba se turebe araje none azabijyane mu banyamakuru ahubwo reka mubwire mwakingu n'umuryango ari kubite bya wowe uri wadukingure wakinguye bakagenda Oli reka twitahe yego twe mutahe Oliva ni inshuti yacu mu buzima noneho nzajya njyayo buri munsi buri munsi ngenda ubwo rero ubwo nyine mujye mugenda muri iwanyu yongiye umva impamvu ni ukubera twite tuba twaje kumureba ubundi nawe yarazi usanga nabyara abantu bakajya baza kumusura use noneho ndebera n'ukuri kwimana hani wambabariye kuko noneho ndabyanze ntabwo ndanze noneho subizare hanze ndabyanze hani wambabariye kuko ase ubundi wabiretse kubita nimba mutabishaka ko yuko twabiguze niba utabishaka wahise bakabisubizayo nyine mu mwakiri envelope noneho genda ujye kuzana indi bazi ase ubwo wowe wabitwara tubitanga babihe abaturage kuki bashaka noneho kuki bashaka kubisubiza rero mu bihe abaturage none mudufungurire ese wakinguye uburyo bakagenda wowe ifungura ashaka kwigenza nese uburarizwa n'iki ihangane Oli nese ko ari wowe washatse umugabo w'umwana ushaka ntari kandi njye nzi yuko James ari umwana uri humura rwose nta kintu kibi turi bugende tugutekereza ase waretse abandi basohora ku mbaraga ndetse bisi binjije waretse wowe n'ibisore noneho ako si ubundi dushatse twanavanga ako si ubundi turagenda aho hanze none shana uri umwana nongeye kunyita umwana mubi nubwo ngenda umugabo ntabwo ndi umwana nongeye kunyita umwana n'ibintu urimo ukora wagira ngo ni iby'abana ntabwo ndi umwana ndi nta umugabo muntu w'umugabo ukora ibi bintu nta muntu oye nibyo ibyo avuze nibyo nta muntu w'umugabo wakora ibi bintu none ntabwo ari byinjira none umuntu w'umugabo aratinyuka akavuga ngo abantu ngo baje saa sita umuntu w'umugabo muraza hehe uzajya mu gikoni se James ubu nta nubwo ureba ko abaturage barimo baraturya birabareba hano ni iwanjye hano ni iwanjye Aisha I'm sure Aisha Aisha si undi nuwahe wo nguwo shana uri umwana mubi cyo kuze mugende ariko ibi ni n'agasuzuguro mugende ubundi wari ko n'agasuzuguro n'agasuzuguro Oli akabaye karibu none se ubwo nyine biragaragaye ko nta jambo ufite muri uru nese ubu urabona koko mfite ijambo reka rero twigende nese hari abaturage baraturebye turasebye umwana barimo barajya hese baba bagiye ubundi mu bantu baba bagiye hese rata mugaruka muzongere mugaruka hano nzabirika beti ngwino bagende cyane ukuru basanga sha muze mbabwire basi muze mbaseze sezere biki se biri mugende basi muze mbase turavuga gute rata basi muze ni pranka ni kuri kwimana muze mbereke kare basi reka bibibwirire mwemere ko ari pranka sha muze ni ukuri ni pranka muze mbaba baryana nakuri muzonye mugaruka hano ni amarangi yanjye utaye hasi ni ukuri mugaruke hano ni ukuri mugaruke muze hano muze hano ni pranka ni ukuri reka barakaye babyegereje umutima shanura umwana mubi baze baryame hano ariko ubundi bureka ngo turarinda tubingingira kubasura ku buryo murinda munatwereka nawe ukazana n'igikure iti plan dore kamera hariya aranyirengeje none umwuka byara cyane mbafwe n'isi foto
gato nuko Yigegereza umutima mwabana ni Frank. nanjye barakaje Frank rwose. cyaziko James Jama. Ori. Jama sikuzi. Ngo mukubite by'igurari. Oyase. hano kuramara ntabwo yamenye kuyoza ubwaki ariko nari ntahanya agahinda mu buzima nari nyobewe nari cyane basi mpaga mfungure gapeti abyakira neza Basori. aracyarakaye this Guys. Mumbaye mungu biti igitekerezo cya James ni igitekerezo yeshaye Frank yandi. Use abantu nibayibona umuntu uzongera Rega nitwa nta muntu uzongera kudusa nitwa Papa Frank rega. Rata nabanga batatu tubikore kuko nabo ari aba YouTubers nago twabikorera abandi bantu batajya bajya kuri YouTube nago twabikora. Mubamenye muba turabavumbuye ibyabo turabivuga. urugwayo utagendwa Guys, Tekereza. rata nago twabikora undi muntu adakora Frank. Abanga b'impamvu timo turihimuraho. Timo turabihimuraho. Kuko nabo bakora Frank. nese ngo barakora amafaranga rero twashatse kubacanga bakana k'agafaranga Rata kandi kari gakwirera. Ntabwo gakwiriye. mbega Kuko bajya bakorera ibindi abandi reka nkubwiye uziko ndimo ndibuka ukuntu dusohotse nkumva ndababara. none mbonye urubando Epfundo rufite narivuze atajya kuri dukubita Ingoni nta muntu ushobora kwindanga. ese ndababara Ari nta muntu ugomba kwindanga. ariko muri gutekereza ibiki ko Uraragira. Iyi ngoni rero n'abantu. Nawe bazicuruza ndavuga ino ngoni. Uri kuzimujura ntabwo yashoboka. Aya hano hirya mufite famu muratubeshye. Nibaza. Iyi nkoni bakubitisha inka niyo abantu bahatari igikoni cy'i yewe shana Hakuzi ko ugejeje umutima byo murakabira. oya nanjye siko nari mbizi akabona ukuntu wari warakaye Narakaye. wowe se undi turavugana iki Turavuga. wowe se undi usanzwe unzi Biseriye nagucuzi. Banyarwanda umuntu yihinduka undi. uzi ko yakwihinduka kanakuzi Guys, ibintu rata ntabwo usanga mbikora mumbabarire nababwiye kandi nabwo mumbabarire. warugambiriye Warugambiriye. Frank n'ingambiriye. kugira ngo tubanze turakora Kugira ndebe se bano bantu bafite umutima woroshye basi. Ubu birigisha icyo abanyarwanda. uzaraba Wowe butumwa ukiri bwo abanyarwanda. Ari igihe abantu baza kugusura sibyo abantu bakunda kubakingurira ari n'umuntu uzi yaravuze ngo niyo njyewe ninazuka ngo njye yabwiye umukozi ngo njyewe nta mushyitsi wemerewe kwinjira hano kuko atari afite ikihe kibazo ngo niyo yaba ari mamuzuzi ntiyemerewe kwinjira mu rugo rwanjye atari ni umugore wabivuze cyane n'umugabo Ntabwo biba. n'umugabo Ndaho mukuraho igikamera cyane. reka tuganire turaganira wa muntu we abantu baje iwawe arakana nkubisemo ngo kuki ngo baje saa sita bijya bibaho nari numiwe ngo reba amasaha baze saa sita turashize ari ahantu ari nk'urugo sibyo yari saa sita ushobora mbanza kuza utababwiye ukaza ukicara bakamara kurya ariko ibyo bintu wenda bise ku bazungu ariko n'abanyafurika nabo byarateye baravuga ngo ntabwo tudikuje kare kurinda n'inimo y'imambarira aha reka none natwe tubabaze sibyo mubyakiriye mute mwebwe twebwe twari tubabaye pe narivuze navuka ku myaka yanjye myinshi mfite mbonye umugabo w'igisambi cye n'icya mbere narihuye aha urumva mbonye umugabo w'umugome dore n'akandi kantu uzi ko ariko n'umutima mubi umuntu wenda aje azanye ibyo kurya igikoni cyari kije aje azanye n'ibiki urabimereye kandi noneho ari n'ababifata bakabishyira nk'ahari bakabishyira nk'ahari Muracyabiriye yewe. imyembe yanjye mwakubise hasi y'imbabazi Uzabakora. akoze buriya yandi ntabwo nari ngiye kubifata hanze uryoze ariko ntabwo ngiye kugira igishishwa ngaho rero baravuze ngo ntabwo Wabibonye yagashakaga arangije akajya agatera. yaraga frank oya ntari ibyo tumenye nimba muri bunayari cyangwa muri uzi kino kintu se ngiye impamvu ugiye kugikora reka nayo yagiye ukureba ikintu ari Ubusore yari yaracayariye. impamvu ugiye kubikora Ari umwana. hari igihe ibiryo babizana ni ukuyoza bakabanza bakabishyira hariya bakaza akabijya kuwubizana bakamwirukana yesu we
buriya najya kuganira gatekereje nayo njya kubwira Tawusi ni waretse tukagenda tukabifata tukabijugunyaho kugira ngo batwirukane tubaye no kugenda babiri mbabajwe n'urarembe bakuze ibintu bazi imyembe mukubise hasi urimo uranyumvira no kugira ngo tugende mu biryo ngo subiswe ntakunda amaronji ariko ubwo imyembe zo afasha muzi utuntu nkunda n'utuntu umukobwa wanjye akunda n'umugabo wanjye ibi nibyo nizana n'umugabo cyangwa kwezi ngo reka tubakure kuri iri zuba sibyo yego mana tubashije kumirwa guys mwakoze kudukurikira muze kutubwira ko ni prank mess kandi amarondera ngo tubikoreye ubusa yenda cyangwa ngo twigishije abantu imico mibi ahubwo harimo inyigisho ibintu ntabwo dusanzwe basi se ko mutumwaje ko mutumwaje tubasabye imbabazi ngaho ni mudupresente basi imbere y'abantu kuko byibura yesu we wa mugani aba bantu babita harya ni manyita Betty bamwita Betty uyu bamwita Tawusi life of 3 siblings life of 3 siblings mugende mukore subscribe twabwiye ko ari aba YouTuber mu support nk'abantu mudukunda namwe mudukunde bano bantu twe ubwo badukubise bakatwirukana ati lisiti agahinda abanyarwanda tumerewe bibaye byiza nk'abantu bari iwacu mwese mukava namwe mukagenda mugakandagura nakwimuka se kandi bimuka ari bimukanye byanyu oya nakwimuka nabo bagende bajya bareba bafyondeho bajye banabireba hose mureba rata kwimuka bibi kuko mu buzima busanzwe twe inshuti zacu zizaba inshuti zacu nyine kwimuka iyo wimutse ahantu ntabwo agaruka ahubwo njye ndimo ndasaba ngo bantu badukunde mudukunde n'ano bantu mugende mufyondeho pe mujye muri mubareba natwe mugaruke muturebe twese mujye mutureba nabo basi tubasapotinge nk'uko mudusapotinga n'aba mubasapotinge ibintu bigende neza mukore subscribe hari mwabonye ko ari n'abana beza ari abandi baba bahise bikubita bakagenda twanababwira ko ari prank ntibagaruka ariko disi baragaragara umva kandi kantu yababaye niwe waruteye agahinda uziko nanjye aransuzugura bashaka kunsuzugura ngo bagende nuko mungusuzugura ngaho mudukure ku zuba rero mwambara reka tubakure ku zuba guys ngo twangaragaye mwakoze kajya kwikura kazana